nitwa Ndahayo Giste ndi president wa Korali Herumoni imwe mu makorali ya ADPR Nyakabanda mudugudu wa Kataba Korali Herumoni yatangiye umurimo wo kuririmba mu 1995 itangizwa n'abaririmbyi batandatu Korali Herumoni ubu igizwe n'abaririmbyi 60 ni korali yatangiye ikunda gusenga kuko yakuriye mu cyumba cy'amasengesho cyaberaga kwa pasteri usabwa imana Samuel ubu korali Herumoni igizwe n'abaririmbyi 60 ikaba igizwe n'abakozi ba leta abikorera ndetse n'abanyeshuri korali Herumoni yatangiye umurimo ikoresha ingoma y'uruhu none ubu korali Herumoni ikaba ifite ibyuma bya muzika bigezweho nyuma y'ingendo zivuga butumwa korali Herumoni yagiye igira hirya no hino mu gihugu abakunzi bacu bagiye badusaba indirimbo nyuma y'izo ngendo korali Herumoni yaricaye twiga uburyo twakora indirimbo ni muri urwo rwego twakoze audio tuyita dufite imana ikomeye nyuma y'iyo audio twabateguriye album ya DVD iriho indirimbo 10 tukaba twarayise dufite imana ikomeye muri izi ndirimbo murasangamo ubutumwa bwiza buhumuriza ababaye ubushishikariza abantu gukiranuka n'ubuvuga imbaraga z'Imana si ibyo gusa Korali Herumoni mu rwego rw'iterambere yishyize hamwe ikora ikimina kigeze ku rwego rushimishije ifashijwemo n'abaterankunga ubu tukaba dufite icyumba kimwe cy'ubucuruzi mu isoko rya Nyarugenge turashimira Imana yatumye tugera ku iki gikorwa tukaba dushimira n'ubuyobozi bw'umudugudu n'abakristu bakataba tukaba dushimira n'abaterankunga bacu tukaba dushimira Isaro Studio yadufashije kugera ku iki gikorwa tubifurije kuryoherwa n'ubu butumwa ukubiye mu izi ndirimbo za Korali Herumoni